Nyagasani Yezu nabane namwe. Inkuru nziza Yezu Kristo nk'uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe abigishwa bari bibagiwe kujyana imigati, maze bakagira umugati umwe gusa mu bwato. Nuko Yezu arabihanangiriza ati, murabe maso kandi mwirinde umusemburo w'abafarisayo n'umusemburo wa Herodi. Bo rero batangira kujya impaka ngo nta migati bafite. Yezu abimenye arababwira ati, kuki mujya impaka ngo nta migati mufite? Ntimurumva kandi ntimusobanukirwa? Mbese umutima wanyu uracyanangiye? Mufite amaso ntimubone, mukagira n'amatwi ntimwumve, kandi ntimwibuka. Kandi ntimwibuka igihe namanyuye imigati 5 abantu 5,000, mwahakuye inkangara zingahe zuzuye ibisate? Baramusubiza bati, ni 12. Arongera ati, n'igihe namanyuriye imigati 7 abantu 4,000, mwahakuye inkangara zingahe zuzuye ibisate? Baramusubiza bati, ni 7. Nuko arababwira ati, na n'ubu ntimurasobanukirwa? Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristo bavandimwe, dusangiye kwemera Yezu Kristo akuzwe. Yezu Kristo akuzwe. Mu isengesho ry'ikoraniro mwumvise ko twasabye ko Yezu adukiza uburyarya, kugira ngo tugire umutima uboneye, noneho yiturire mu buzima bwacu, yiturire mu mitima yacu. Uburyarya ni nk'indwara, ni indwara y'abihaye Imana, ni indwara y'abakristo. Uburyarya n'abandi bose, ariko bo kuko batazi kwishushanya, nitwe bigaragara cyane. Nigeze kubigisha isengesho, sinzi niba muryibuka, ryo gusaba Nyagasani kugira ngo ibyo dutekereza, ibyo ubwenge bwacu butekereza, n'ibyo umutima wacu wifuza, n'ibyo umunwa wacu uvuga, kugira ngo bihure. Kugira ngo bihure, Nyagasani wenyine abihuze, kuko iyo bidahuye abatubona babona nyine ubwo busumbane, bakabona ko bidahuye, kandi niho bita nyine umuntu bakamwita ko ari indyarya. Mu maso ukagaragara neza, ariko mu bikorwa ukagaragara ukundi. Ukambara ishapure, ukambara umusaraba, ukagendana Bibiliya mu ntoki, ariko ibikorwa byawe bidasa n'ibyo ugaragaza hanze. Ni isengesho rero, ni isengesho tugomba gusenga twese, tugasenga dupfukamye, kugira ngo Nyagasani aturinde ubwo bufarisayi Yezu yamaganye kuva icyo gihe. Kuva icyo gihe abafarisayi bari abantu basenga cyane, bari abantu bakurikiza amategeko cyane, ariko Yezu icyo yabanengaga cyane, bati mwe mukora ibyo byose, mugakoresha imbaraga nyinshi, ariko mukibagirwa l'essentiel, mukibagirwa icyangombwa, mukibagirwa ku kantu gatoya, byose bikaba birapfuye. Ya mibare nababwiye, 1000 gukuba na 0 bihinduka 0, 10,000 iyo ukubye na 0 bihinduka 0, na miliyari iyo ukubye na 0 birangira bibaye 0. Bakora byiza cyane, ariko hakazamo ako kantu k'agatotsi kakabyica, byose bikaba imfabusa. Tugomba kuba maso rero, kugira ngo Nyagasani aturengere, atwigishe, aturinde icyo kintu cy'uburyarya, adutsindire ubwo buryarya, adutsindire ubwo bufarisayi. Hari naho Yezu yavuze ati, muzajye mwumva ibyo babigisha, ariko ntimuzakore nk'ibyo bakora, kuko ibyo bavuga si byo bakora. Rya sengesho nababwiraga nyine, ibyo dutekereza, n'ibyo twifuza, n'ibyo tuvuga, kugira ngo bihure. Bicaye kuko mu ntebe ya Musa, ariko ibyo bakora si byo. Muzajye mwumva gusa inyigisho zabo mutahiraho, kuko ibikorwa byabo ntaho bihuriye
ntaho bihuriye n'ukuri, ntaho bihuriye n'ibyo bavuga n'ubukristu bavuga. Aha rero mwumvise ukuntu nabwo ubufarizayi buriya icyo kintu cyo gushaka kuvuga ko wizera Imana, wiringiye Imana, ariko ubeshya. Bari hamwe na Yesu, umugati utanga ubugingo, wagaburiye benshi babona, wakijije, wahumuye impumyi babona, wazuye ndetse n'abapfuye babibona. Ariko noneho bafite ikibazo ko batatwaye impamba y'imigati. Timurabe maso rero, uwo musemburo muzi ko umusemburo nyine aba ari mukeya, ariko noneho ugatuma uwo mutsima wose ututumba. Agasemburo ni gake ariko kagira imbaraga, kandi ntumenye uko gakora. Ako kageso k'abafarizayi ko gushaka kuyobora byose, gushaka gukontorora byose, murabe maso namwe katabinjirana. Kuvuga ngo mwizeye Imana, ko Imana ari ibikore, kandi ibintu byose mwabiteganyije nk'aho Imana itabaho, nk'aho Imana itabarengera, nk'aho Imana itabayobora. Ati rero murabe maso, mwe kwibaza icyo kibazo cy'umugati. Ati nta mpamba mwatwaye, cya gihe namanyuriye 5,000 hasigaye inkangara zingahe? Ati 12. Cya gihe se namanyuriye abantu 4,000 hasigaye inkangara zingahe? Ati inkangara 7. None se ubwo mufite ubwoba bw'iki muri hamwe nanjye? Ntimurumva koko muracyanangiye imitima yanyu? muracyari abapagani? Muri makeya nicyo Yesu ubu yatubaza. Ubwo ubwoba ufite butuma ndetse ujya mu byumba by'amasengesho, ubwo ubwoba ufite butuma wajya no mu bapfumu, uracyari umupagani koko? Uracyari umupagani naho wabatirijwe? Muri gitabo cy'Ukarisitiya rero musabe Yesu kugira ngo adukize umusemburo wa farizayi, adukize ubwo buryarya, aduhe umutima uboneye, maze yibere iwacu, yiturire iwacu.